Bro, watse kuniza. Kora imyenda y'abandi. Murabisubiramo, man. Maze nkurebe we. Murabisubiramo, ubona amafaranga ushyiraho dread utabara mukuramo, man. Nagukuriremo ibyango. Nihanganye nyita umukozi wo mu rugo, nyita iki? Kuramo, kuramo n'umupira, man. Nihanganye nyita umukozi wo mu rugo, nyita iki? Kuramo, njya nakubashye, man. Nyine twagoye ibindi ndabirwanira. Kuramo, nta kintu cyanjye ndi busige hano. Kuramo umupira, wukuremo nawe, natwe ntanaguhaye. Kuramo, man. Zaza batiza. Cyambwire ngutere inkunga kuko urakenye birenze. Man, bro, uransuzuguye, birambabaza. By'indengakamere. Wakuyemo, man, ko ndi kugendera. Se kora imyenda y'abandi, se tugufashe kwambura basi kugira ngo ubibone. Ni iki cyawe se kirimo ko nta n'amafaranga ugira? Kofi ni yawe. Aho ikofi Ahubwo se ubona- yacikaguritse. Nta mafaranga wanyibye, man. Kuramo, man, ureke ibyo bintu, man. Ikofi yacikaguritse. Ubona ko uyu ni Waneza. Mbega. Nzagabera utaha. Nyine mupeti turabana nyine tu. Ukumva uretse se mbere ya byose. Cyazo wambaye neza gutera isima harangira ukumva n'uturirimba nageze. Nuko terito yarenze, man. Cyazo none se bityo usigaye afite amafaranga muri ino minsi? Telefone yanjye, man, iyi phone mba nayimutije, man, ni Yego. yanjye, ahubwo yashatse kuyi nayo ashatse. ni iyawe. Eh, ni akanjye nako nguze vuba. Nako wambaye ni keza mo nyine, outfits zose wambaye neza pe. Ari nicyo kikwereka nyine abajama baba nyine, man, njye ntabwo nakwifuza ikintu mfite ibiceri nyine tu. Babibi wambaye neza uno munsi uri Byatari. kuntungura pe, ko harimo n'akaririmbo keza Nawe uba wahisemo neza, ubundi wahisemo njyewe, uri kumva? Nyine tu, usibye ko nyine nawe urakana keza, ntabwo wari kwisondeka, kumva? Wowe n'abajama baraho bapapiye bose, bro. Abajama baba bafite mu mutwe wagira ngo sinzi ukuntu hameze, ntibatekereza. Gute? Arabona nyine turi kuganira nawe yahagaze. Gukora. Gusa man, uri kumviriza iki, man? Waduha akanya. Ndi kubyumva, bigutwaye iki? Wavuze ibyo uvuga ukandika. Ko nyumvira nk'agasuzuguro aba afite. Se baduhaye umwanya tukiganirira. Ahagaze ni mu muhanda wa leta, nimubabara mugende. Nyine wavuye hano ukagenda ukaduha akanya tukiganira. Ntawe ngira, ahubwo muganire vuba tukinga twari tugiye. Ugiye no baduhaye umwanya. Ugiye no kumbara iminota njye Ese umwanya kuganira nawe nawe. Ubimye ahubwo mbahaye umwanya nimuvuge, ahubwo mugire vuba muvuge, hanyuma ibintu bive mu nzira, man. Man, uri seri ibintu uri kuvuga hano? Tuyava se tuhagusigire basi twigendere. Ahubwo muri gutinda. Ubwo niwe waka, man, sinserere nawe, ubwo uba ari wowe ugenda uve hano, ukumva? Ese uri kujya- Uduha akanya twiganirire. Uri kunjyana. Rero ntabwo Se, mbura ibintu bimvana. mureka agende, nagende we, twe tugume aha ngaha. Ntabwo mbura ibintu bimvana muri mood wajye, bro. Ntawe njya, man. Ntaho ujya? Wapi? Ntaho ujya? Ahagarara aha rega, hari igihe mushobora gusanga muri no kugambanira igihugu, muzaba umutangabuhamya wo kuvuga ibyo mwari murimo abana. Si Nose byo. uri leta cyangwa uri polisi? Ndi leta, man, ndi umugabo. Uri umusekirite se? Ndi urubyiruko rw'igihugu. Urubyiruko rw'igihugu. U Rwanda, bro, umuntu wese yaravuze ngo azabe maneko. Ariko abatipe baba bazi Ahubwo uyu mungu ni umusazi. Man, bite ubundi wabaye icyo? Ubundi wagiye. Man, wavuye hano, man, bro. Njye mva ahangaha. Man, wambabariye gusa, man, pe, man, wamumfashije, man. Se watutabare ukaduha umwanya tukivuganira. Kandi abandiga nk'aba babaho, Ko man. mwaje nyine muri kumwe, ubundi ko murasubiranayo babaye. Aba ngaba, aba ni bamwe. Ah, reka nkubwire, reka mbanze nkubwire, mbanze naguhinda ijambo, sibyo? Abajama bameze gutya, uri kumva, n'abandi baza, uri kumva, ugasanga ejo arimo aratanga amakuru ngo uzi ko ngo kanaka ngasigaye ngatereta uyu n'uyu, uri kumva? Baganire. Baganiriye bimeze gutya, ni bumwe aba ni bamwe bajya kumviriza mu gipangu abantu. Nk'ubu twakigira mu rugo ugasanga ari ku rugi, ugutwi yaguteze, yabaye nk'imbeba. Se ni ukubera iki wundi undi uvugana? Man, mfasha Uri ugende. kumujyana mu rugo se ngo uzamutunge? Mfasha ugende, ibyo ntabwo bikureba. Njyewe ngende? Genda, man. Ngende? Genda, man. Duha Ndeba akanya pe. neza, ndeba neza, njyewe ngende. Man, wamumbwiriye, man, tukubwira mu Cyongereza se? Duha akanya basi. Ngende. Man, waretse kunjagaraza, man, waretse kunjagaraza mu Oya, bwonko. bivuge. Wagiye, man. Bivuge neza werure, njyewe ngende. Genda, man. Ngende. Genda se jwi turi kumva nagenda. Uri igicucu, man, uri ikigori kiri giki, nakubwiye ngo genda. Nyereza imyenda yajyana. Hmm? Ndagenda nyijyana. What? Hari imyenda mufitanye se? Mufitanye igishoro muri gucuruzanya? Ni imyenda yawe Bro, yindi? kuramo wintiza, man, kwanza Nyine- amatelefone yanjye. Iyi ngiyi? Kuramo, kuramo, bro, wintiza, man. Ase ubundi ko nzi ko nta n'umubano mu mutwe naguhaye wakuye? Ntumbwire. Kandi usigaye wiba wowe, narabikubwiye, usigaye wiba. Nyine umva ngubwire, man. Uyu ntabyo umbwira, man. Reka twumvikane. Twumvikane Ese iki? Iyo myenda banza usobanure neza, iyi myenda ntabwo ari iwe, ni iyawe. Meza koteri zanjye nawe. Wowe wambara koteri zitari zawe. Jesus, what? None se ngero ndeba mu maso? Man, nyikwambure se twe rubanda, man? Se wagiye wumva abantu? Numva iki se? Basi. Ntacyo umbwira. Umukobwa yari ahari ubimbwira, sibyo? Twihe rubanda, nyikwambure muruza n'abantu babone ko ndi ngemeza staff zanjye ngende. Nyine man, wineze no mu bebe, uri kumva? N'ibyangwe byanjye nabiguze amafaranga. Tukankura bura. Nabiguze amafaranga yanjye, bro. Man, wagiye ubasa. Kuramo, kuramo, man. Nyine umva Winiza. nkubwire, reka nkubwire. Kuramo, winiza, man. Hamagara abantu se. Basi man, watse kuneza mu bebe, man, wowe ndayiguha nitugera mu rugo. Man, kuramo. Basi ndaguha n'20,000 nitugera mu rugo. Nta mafaranga yawe ushaka, man. Amafaranga utanambwira ngo wanabiguze, man, kandi ari ibyanjye. Kuramo, bro, kuramo. Nyine reka nkubwire, wambare, man. Guteza abantu se? Bebe, uba wihanganye. Binkoraho. Kora imyenda y'abandi. Binkoraho, man. Witeza abantu se? Witeza abantu, man. Mbwira ibyo ari kuvuga ari uku. Kuramo, man, winiza, man. Nyine reka nkubwire. Winkoraho. Basi asuma, wambare, man. Wimpfukamira, mpa imyenda yanjye nigendere, man. Mfite icyo kibazo ubundi? Boro ni izanjye, kuramo umereze ibyango byanjye nigendere. Wambwiye ngo ngende, ntabwo mbisiga. Mu muhanda, man, bro. Ijambo nkeneye kumva. Mu Nshaka kumva uri kumbwira ko ari Ase ubundi reka nkubaze, ko naguhaye amasogisi wambara muri, ase ko naguhaye inkweto zifunze wambaye papa gute n'amasogisi, bro? Man, kwanza mbere n'inkweto zanjye, man. Tugabanye iyo mikino hano. Wowe uzajya ukinira ku mafaranga y'abantu, man, bashoye. Ni imyenda yanjye, man, ndi Se kugenda. Wakwema ibintu by'abandi, wakwema imyenda uko byamaze kumenyekana kuba wavaye. Sinongere gusubiramo, man. Mpa stuff zanjye nigendere. Tuvuga ngo wanasigaye. Nakora imyenda yawe. Ku buryo niyo umuntu yaba yavaye wakambura umuntu mu muhanda. Ntabwo tuza mu nzu mberabyombi mutuza mutaragura n'imyenda. Kuramo, man, ibyo ukuramo, man. Umuntu ucyambara imyenda iyo Genda umukozi, genda umukozi wanyu. Njyewe tujama tw'amafuti, bro, niwe kajama k'amafuti. Kuramo, man, reka ibyo bintu, man. Winiza ahubwo se ko nzi ko naguhaye umupira umwe? Yanagondetse. Imipira ibiri. Ah, my God, uyu muga asigaye ari igisabo. Ntabwo se wibagiwe ko nawe wari wawumpaye? Okay, ntacyo, kuramo, man. Nari nabyibagiwe. Kuramo, man. Simana abantu nuko bameze. Winiza, bro, mfite byinshi Wakwe ugiyemo. imyenda y'abandi. Winiza, kuramo, man. Mwana, abantu b'isi nuko bamera. Kwanza reka mubwire. Turi ku isi, hey shamani, wakuyemo. Reka Wamubwiye, man. mubwire. Tutarafatana, man. N'ubundi yavuze byumvikana, n'ubundi yamaze kunyumva ko kavara vanamo imyenda y'abandi, nuko nyine urahanyuza no kwadahana. Man, ibyo bintu nkoze imbere y'umukobwa, man. Urarutanze. Man, Nuko kuramo, rutari man. mwibahasha, kuramo imyenda Kuramo. y'abandi. Kuramo, bro, ndi kugenda. Nese Man. ubundi butahe gute? Kuramo imyenda. Kuri kubimbaza se? Wambwiye ko ndakajama Wanjye se waje k'amafuti. umeze- Kuramo. N'ubundi ko ari nka warambaye ubusa, ko utarambaye ibyawe. Nawe uramendetse n'akana. Bro, watse kuniza. Kora imyenda y'abandi. Murabisubiramo, man. Maze nkurebe we. Murabisubiramo. Ubona amafaranga wishyiraho dread zitabara. Kuramo, man. Ntabwo ukuriramo ibyango. Nihanganye nyita umukozi wo mu rugo, nyita iki? Kuramo, kuramo n'umupira, man. Nihanganye nyita umukozi wo mu rugo, nyita iki? Kuramo, njya nakubashye, man. Nyine twarwo ibindi arigwanira. Kuramo, nta kintu cyanjye ndi busige hano. Kuramo umupira, wukuremo nawe wawe natwe ntanaguhaye. Kuramo, man. Man, windeba, man, nta muyengo ufite ko nazo kuramo. wangiriye. N'ubundi ko byamaze kurangira ko nta kikiri. Ubusa bwawe nabuzi se? N'ubundi ari icyo azaba ari kwihishara, si ubuzi se? Ubwo uratangiye nawe. Nanjye agashware ntumenyere. Kuramo, man, kuramo. N'ipantaro se? Ikabutura. Oya. Ahubwo se aha naguhaye ipantaro, wambara ikabutura. Wayambaye ryari? Nanzi ko yambaye n'ipantaro. Kuramo, Reba man. nise nshaka usanga atari iwe. Urasinze se? N'akanya ntabwo twavuganye. Kura tugiye man, Reba kuramo nise imyenda, man. nshaka ntabwo ari iye, n'iyawe. Kuramo imyenda, man. Nisentire ntabwo ari iyo, ndabizi rwose. Nawe utangiye. Nakuremo. Wakuyemo nkigendera, muvandi, ko ndi kwigendera, man. Warikoze tu. Ipantaro, man, bro. Nkuramo, ntabwo ari ipantaro, n'ikabutura. Man, ubu nk'ubu ubwo munkoreye nawe. Sha, reka Bari ibyo, man, reka banaguhaye ibyo, man, ipantaro, kuramo, wambara man. ikabutura. Nk'ubu ubwo munkoreye ari we babukoreye. Ni imyenda yanjye, man, nigendere. Watanze ibintu Kuntuza. by'abandi ko ndiramaze kumenya ko uri agatindi, cyangwa se uzambwire. Mbona zaza batiza. Uzambwire ngo utere inkunga kuko urakenye birenze. Man, bro, uransuzuguye, birambabaza. By'indengakamere. Wakuyemo, man, ko ndi kwigendera. Se kora imyenda y'abandi se, tugufashe kwambura basi kugira ngo ubone. Ni iki cyawe se kirimo ko nta n'amafaranga ugira? Kofi ni yawe. Aho ikofi Ahubwo se ubona yacikaguritse. amafaranga wanyibye, man, kuramo, man, reka ibyo bintu, man. Ikofi yacikaguritse yararyimera do, wanashugunya mu ngarani ukagenda. Ndeberera. Reba amafaranga yose umuntu aba yashoye, man. Zongera kumbeshya. Mbanze nanitunganye hano, banze bigende Zongera neza. kumbeshya. N'undi munsi, man. Reka mubwire, n'ubutaha mbere yo kujya kwirata cyo banza urebe, wajya umenya urwego rwawe. Nuko umbwiye nawe. Nta kundi nyine, ubu ndasebye, birarangiye, nta kundi. Uzahantu ndahava gute? Ko Imana zanjye, nta n'umuntu n'umwe wari uhari. Ngiye kurya mucaka nyine ubu ngubu, abantu babone ko mvuye muri siporo, nta bintu byinshi. Ariko n'ubundi ko nta kintu cyari kirimo nari nayitwaje. Amazi, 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 amazi y'abakomando, ntawe upfa kuyanywa. Bebe nawe, mbega umukobwa we! Mani, zana filime yarangiye natwe. Mbega imbavu! Bebe nawe, ndakubonye, ndagaje. Anje, reka ngubwize ukuri, ibintu ukoze mani, wowe wanabikora bya nyabyo wowe. Ntacyo, nabonaga bisekeje, Mana yanjye. Nabaye boss man, fata ahubwo. Ubona se afite ukundi kuboko kwasumbye ikabutura? Ntabwo wakubonye? Ukuboko. Eh. Nyumvira kameramani nawe, ndagaje. Nabaye boss. Filime yarangiye, mpereza agaciro. Anje, nicyo wabonye agatuza, kandi ntabwo baba we abonye agatuza k'umuntu mukuru. Yaba we sha, ndasebye se. Cyakoze abantu baravuze ko rero umuntu bigukoze nyabyo pe, wari wavaye. Je suis maneko. Ngo ngende maneko. Ngende maneko. Ubwo rwose agomba kuba Nyambika neza mwana, niba kano kantu kari kujyamo neza. Umunyarwanda wese perezida w'igihugu adutoza kuba maneko, bro. Zana kacezi po. Ngambara wumva utuje. Kamera, bakuraho kamera gace. Sha, wakuyeho tuka. Ova bro. Kuraho kakiri ku kamera kandi kuko mu byanyabyo. Ngo wakameho aricyo. Ubona kamera mani.